kugira ngo data manager ari we notifier yandukuru wapfuye muri systeme abanza kwandika urubuga rwa internet rwa NCI CRVS akemeza agahita yinjira kuri page ya CRVS akabona kwinjira muri konti ye akoresheje username na password yahawe. Iyo ageze imbere muri systeme abona handitse birth na death agakanda kuri death hanyuma agakanda kuri notification ahita agera ku yindi page ahanditse ijambo add new ahagana hejuru mu nguni y'iburyo bwe agakanda add new agahita abona page yuzuzamo amakuru y'uwapfuye asangamo amakuru yaho yapfiriye naho yandukurwa riri gukorerwa kwari kwa muganga haba handitsemo health facility ndetse system ikamwereka ko atatinze kwandikwa hanyuma akuzuza nimero y'indangamuntu cyangwa application number y'uwapfuye ahabugenewe igahita ikurura amakuru kumwirondoro we wose yongera amandi makuru akenewe atagaragaye arimo aho yaratuye kuva ku mudugudu kugera ku karere itariki yapfiriyeho impamvu y'urupfu ubwishingizi yakoreshaga umuganga wabyemeje iya hari akabanza kubigaragaza ashyira akamenyetso ahanditse ngo attendant available yaba adahara kahihorera amashuri wapfuye yize icyo wapfuye yakoraga agakanda next akajya ku yindi page. Iyi page imusaba kugaragaza uburwayi bwateye urupfu. Areba indwara yanditswe na muganga ku ifishi y'uwapfuye, akayishaka mu rutonde ruri muri systeme akayuzuzamo ndetse akuzuza hirya igihe ubwo burwayi yarabumaranye. Hanyuma bakamusaba kuzuza izindi mpamvu zaba zifitanye isano n'urupfu, nko kuba uwapfuye yaba yarabazwe mu byumweru bine bishize, akuzuzamo yego cyangwa oya. Iyo ari yego, asabwa kuzuzamo impamvu yatumye abagwa. Akagaragaza niba hari isuzuma ry'icyamwishe autopsy ryigeze risabwa akuzuzamo yego cyangwa oya akagaragaza niba uwapfuye yaratwite niba ari umugore aha ntashobora kuharenga adashyize byibura akamenyetso kuri kamwe muri utu tuzu agakurikizaho kwemeza niba yarapfuye umuganga hari nibyo umuganga yamukoreye amaze gupfa agashyira utumenyetso tubyemeza ahabugenewe iyi page igaragara gusa iyo hari umuganga wemeje urwo rupfu hanyuma agakanda kuri next akajya kuri page ikurikira. Iyi page igaragaza incamake y'amakuru yose yujujwe kuva kuri page ya mbere. Akagenzura ko byose byanditse neza. Yasanga haraho yibeshye, abashobora gukanda back agasubira inyuma agakosora cyangwa agakanda kuri save and notify agahita abona ubutumwa bumubwira ko uruhare rwe rwagenze neza. Ibyo yujuje bigahita bijya kwa civil registrar CR. CR abari titireri iyo ari mu kigo nderabuzima abari umuyobozi w'ishami ry'abaforomo n'ababyaza iyo ari mu bitaro bya leta akaba ari umuyobozi w'ibitaro iyo ari mu bitaro byigenga ku rupapuro rwa data manager asigara abona ijambo pending risobanuye ko CR atarabikoraho